nimureke tugishe Uwiteka inama, nibwo tuzarya ibyiza byo mu gihugu. Umuhungu umwe arambwira ati narayobye. Ntiwayobejwe n'iki? Ngo bari bamurangiye umugore, ngo baramubwira baturiya mukobwa ni umukobwa mwiza, afite umutima mwiza, ariko nyine yari yabirangiwe n'abantu, yari yabibwiwe n'abantu. Arangije kubana nawe agira ibibazo bikomeye. Samweli, rwandiko rwa mbere rwa Samweli cyangwa Samweli wa mbere, babivuga uburyo butandukanye, ibice 30 ku murongo wa 8 haravuze ngo Dawidi ahera ko agisha Uwiteka inama ati ninkurikira izo ngabo nzazifata. Aramusubiza ati zikurikire kuko utazabura kuzifata ukazana byose, ukagarura byose. Haleluya. Reka mbasigire ijambo ritoya dusigara dutekerezaho ndetse tukanarisengeramo, ijambo ryitwa kugisha Imana inama. Amen. Muri iki gihe abantu barimo baragira ibibazo byinshi kubera ko barimo bariyobora, kandi iyo utayobowe n'Imana muri uru rugendo urayoba, kandi iyo wayobye kugira ngo ugaruke mu murongo biragorana. Ariko Dawidi bari ku rugamba batewe, yigira inama yo kujya kugisha Uwiteka inama. Abaza Uwiteka, aramubaza ngo mbese Uwite, nimba kurikira nkarwana uru rugamba nzarutsinda? Imana iramusubiza ngo azarutsinda kandi azagarura byose. Bari banyazwe ibyo bari bafite, ndetse Dawidi n'ingabo ze bari batwaye n'abana, batwaye n'abagore, ibintu byose babitwaye. Bageze mu mudugudu basanga habaye ikibazo gikomeye. Aho kwirukanka ku kibazo, birukanka basanga Imana, bajya kugisha Imana inama. Aha ni byawe byapfiriye, ntabwo wagishije Uwiteka inama, ahubwo wagiye kugisha abantu inama barakuyobya. Abantu baratuyobeje, nicyo kibazo dufite. Niyo mpamvu dukomeje kuzenguruka ibigeragezo bitarangira. Twagiye kugisha inama ahantu tutari dukwiye kujya kuyigisha, bituma tudindira, bituma tudatera imbere, bituma tudatera intambwe, bituma amateka yacu adahinduka, bituma tuguma mu cyiciro kimwe kubera ko tutagishije inama. Haleluya. Muri iki gicaniro cyo kuwa mbere, mwakira ubuhanuzi bubabwiye ngo nimuhindure icyerekezo, mugishe Uwiteka inama. Haleluya. Nitumugisha inama bizemera, ariko nidukomeza kwirwanirira bizanga. Hari n'igihe ugira ngo birasobanutse, ukagira ngo birashobotse, ariko ugasanga wibeshya inzira, wahuye n'ibisa n'ibisubizo, ariko kubera ko nta mugambi w'Imana urimo, wagera imbere ukahurira n'umwijima. Dawidi afata inzira ajya kugisha Uwiteka inama. Inama tugishije Uwiteka iba yuzuye. Inama tugishije Uwiteka iba ariyo. Hari izo twagishije abantu. Umuhungu umwe arambwira ati narayobye. Ntiwayobejwe n'iki? Ngo bari bamurangiye umugore, ngo baramubwira baturiya mukobwa ni umukobwa mwiza, afite umutima mwiza, ariko nyine yari yabirangiwe n'abantu, yari yabibwiwe n'abantu. Arangije kubana nawe agira ibibazo bikomeye, asanga yarashatse umukomando akajya namukubita. Arangije
aza kumbwira ati se ko ndi umukristo nkaba afite umugore akaba nkubita nzabigenza gute? Nise ujya kumushaka byagenze gute? Ngo negereye abantu bangira inama baramunyereka, bamaje kumunyereka ndamubwira aremera turajyana. Ni ikibazo wagishije inama abantu. Ariko iyo twagishije inama Imana ituyobora neza. Niba hariho ingo nziza, ni ingo z'abantu basenze Imana bakayoboza Imana. Kandi iyo wasenze Imana ukayiyoboza, hari n'igihe bitangira nabi ariko bikazasoza neza. Abo byashoje neza bayikomere mu mashyi. Bitangira ubana nta shusho, bitangira witwa ikintu, bitangira witwa ibitutsi bitandukanye, ariko kubera ko wabanjije gusenga Imana ikakubwira ngo nzakujya imbere, ahataringaniye nzaharinganiza, noneho koko ikakujya imbere, ahataringaniye ikaharinganiza, ukabanza kubabara ariko ugasoreza mu byishimo, kubera ko wagishije Uwiteka inama. Nimureke tugishe Uwiteka inama, nibwo tuzarya ibyiza byo mu gihugu. Nimureke tugishe Uwiteka inama, nibwo tuzaryama tugasinzira. Nimureke tugishe Uwiteka inama, nibwo imigambi yacu yose izasohozwa, kubera ko twamugishije inama. Nsoza muri uru rugendo rwa Dawidi amajije kumugisha inama. Inama yarayigishije Imana, iramubwira ngo bakurikire kandi ibyo banyaze byose uzabigarura. Nibyo hari ibyo twanyazwe, ariko reka twisubireho dusaba Imana imbabazi ko twiyoboye. Twayobowe n'umubiri, tuyoborwa n'ibitekerezo byacu gusa, ibyacu Imana itabibayemo. Duce bugufi ya dusaba Imana imbabazi, noneho twemere kuyoborwa nayo. Kandi nituyobora ntago tuzayoba inzira. Oya, ntago tuzayoba inzira, tuzagerayo. Nubwo mu nzira duhuramo n'ibibazo, ariko upfa kuba warayoboje Imana inzira, humura uzageraho bishoboka. Uraho bidashoboka, ariko komeza utindane n'Imana, ukomeza uyibwira, ukomeza uganira nayo, ariko aho wiyoboye hose yisabe imbabazi. Reka dusenge Imana, twese duhaguruke tugire icyo cyifuzo. Reka dusabe Imana ituyobora inzira. Reka tuyisabe imbabazi kugira ngo iteraniro, noneho kubera ko tuba twayisabye imbabazi, itubabarire, noneho tuze kuyiyoboza inzira. Twibwira ngo twarayobye, ariko noneho turemeye amafuti yacu duciye bugufiya tuyobore. Iyo yakuyoboye ikugezayo, ntabwo igusiga mu nzira, kuko yo ni umukozi w'umuhanga. Ireba itangiriro ikareba n'iherezo. Haleluya. Imana ireba mu iherezo, muyikomera mu mashyi tuyishimira. Hagati hashobora kuba harimo ibibazo byinshi wahura nabyo ukagira ngo birarangiye, ariko Imana yakurebeye itangiriro ikurebera n'iherezo. Icyo usabwa, urasabwa kuyisaba imbabazi, ukayibwira ngo ciye bugufiya, noneho ndemeye nyobora inzira. Ushoboye gupfukama napfukame, ufite ibibazo byo kudapfukama arambura ibiganza, dusaba imbabazi. Muri imbere y'Imana ishobora byose, iri buze gukomeza ikora imirimo n'ibitangaza. Mana, turi imbere yawe, iteraniro ringana gutya, iteraniro ririmo abagabo, iteraniro ririmo ababyeyi, iteraniro ririmo abasore, iteraniro ririmo abakobwa, kubera ko twifuza ibiturutse mu biganza byawe. Turisuzumye dusanga twariyoboye inzira. Muri uyu mwanya rero duciye bugufiya, twemeye icyaha cyacu, tuyobora inzira Mana, tuyobora inzira. Twariyoboye ntibyakwemera, twagiye twivugira ntibyakunda, ariko muri iri teraniro Dawidi we yakuyoboje inzira, urangije uramuyobora, ndetse umubwira ko azagaruza byose byagiye, kugira ngo ibyacu tubashe kubigaruza. Turaguhendahenze cyane,
utweze kandi udutunganye, udukureho ibyaha byose, wongere tubone mu gitabo cy'ubugingo, amaraso ya Yesu umwana w'Imana atubonekeho. Turagushimiye kuri umugwaneza, urababarira ukibagirwa. Tugukomeye mu mashyi kubw'imbabazi zawe, tugukomeye mu mashyi kubw'urukundo rwawe. Komeza uganze kandi utegeke ibyo byose, twizeye kubiduhaye mu izina rya Yesu, amen. Mukomeze kugira ibihe byiza, dukomeze kuyoboza Imana inzira. Dukomere Imana amashyi. Imana yubahwe. Ndimo ndumva Imana igendagenda muri aya materaniro. Ndumva Umwuka Wera atangiye gukorana n'abera. Ndumva mbabwire, suhuza. Yesu wacu ahimbazwe. Yesu Kristo ahimbazwe. Yesu ahimbazwe. Suhuza abantu b'Imana. Yesu aragushaka kubasuhuza. Siko mbona mudasuhuzanya we. Hari abangana n'abandi, hari abadakundana n'abandi. Yesu abaha umugisha. Yesu abaha umugisha. Negeraho ku gicaniro ngo mbabarirwe, ndirimba indirimbo z'urukundo, anyemeza ko ndi umunyabyaha ngo nizere. Ndashaka, hari akantu k'agaporomosiyo ngiye gutanga. Murahari? Ngo muhaguruke. Ndashaka umuntu mwiza ariko ndavuga mwiza, uzi gutera ikorasi. Nibura ayitere mu mwanya mutoya, ariko nibura tubyinire Imana, tuyibyinire. Iyi korari biyetegurize kuturirimbira, yakira Uwiteka, yakire n'abashyitsi. Ndashaka ko umuntu, ariko ndashaka umuntu mwiza, ariko ndashaka umuntu mwiza ubyumva ariko akaba yiyaminiye. Waje ntukabura Umwuka Wera. Umva rero mbabwire, umva mbaganirize hano. Ndashaka ko buri muntu wese aba ari ready, ahagarara ari ready. Biginira tukabikora muri gahunda, tukayibyinira. Umuntu rero nshaka kayivuga neza. Maze ushyiremo akazi gakeya, iki cyuma batagitwara, ariko ndashaka ko twayivuga neza, ariko uyivuge neza. Ariko ndimo ndumva twayivuga neza. Sinzi umuntu wigeze aririmba aravuga ngo ndumva nayiheka. Niba yanayibishobora simbizi, ariko umuntu wese afashwa bingana nuko yabyukanye nayo. Sinzi niba muri bo munyumva. Hanyuma wowe niba uza amararo mwararanye n'Imana, niba uza urugendo wagendanye n'Imana, ni nawe wayicakira ukavuga ngo ndagufatira muri iyi korasi. Nibura mwazamuye haleluya, kubati ngiye kugufatira muri iyi korasi. Zamura papa. Maraso ya Yesu ni meza, aduhinduye abana b'Imana we. Maraso ya Yesu ni meza, aduhinduye abana b'Imana. Oh, amaraso ya Yesu ni meza, aduhinduye abana b'Imana. Amaraso ya Yesu ni meza, aduhinduye abana b'Imana. Ayo yageze kubaga baradukiza, aduhindura abana b'Imana we. Yaduhinduye abana b'Imana. Oh, yageze ku babyeyi arabeza amaza, abahindura abana b'Imana we. Oh, abanyarwanda yabagezeho nabo, abahindura abana b'Imana we. Oh, yaduhinduye abana b'Imana we. Ayo maraso yaduhinduye abana b'Imana we. Oh, yaduhinduye abana b'Imana we. Oh, waraduhamagaye uradutoranya, warakoze Mana. Waraduhamagaye uradutoranya, warakoze Mana we. Oh, wahamagaye abagabo uradutoranya,
warakoze mana. Oh, wahamagaye ababyeyi urabatoranya warakoze mana. Ayiwe abasore n'abakobwa warabahamagaye warakoze mana. Niwarebye ku mashuri cyangwa se ku buranga warakoze mana we. Ayiwe niwarebye ku moko cyangwa se amafaranga warakoze mana. Iye warakoze mana. Ayiwe warakoze mana. Turagushima warakoze mana. Turaguhimbaza warakoze mana. Tugiriye neza turakoze mana. Iye warakoze mana. Ku babyeyi warakoze mana. Kuri tw'abagabo warakoze mana. Mu basore n'abakobwa warakoze mana. Hano sejemo warakoze mana. Ku bashyitsi bose warakoze mana. Abo mu isi yose warakoze mana. Iye warakoze mana. Warakoze mana. Oh warakoze mana. Iye warakoze mana. Iye warakoze mana. Iye nukubera iki? Mbese nukubera iki? Yewe nukubera iki? Kumbona muhimbaza nukubera iki? Iye nukubera imana. Iye nukubera imana. Iye nukubera imana. Haleluya nukubera imana. Amen. Haleluya nukubera imana. Haleluya nukubera imana. Iye nukubera imana. Iye nukubera imana. Iye nukubera imana. Iyewe nukubera imana. Burya rwose ntabwo ari amashuri. Iyewe ntabwo ari amafaranga. Ayiwe ntabwo ari uburanga. Ayiwe ntabwo ari uburebure. Ayiwe sinokubera ubugufi. Iyewe nukubera imana. Haleluya nukubera imana. Haleluya. Dukomeze nta kibazo. Reka duhereze n'uwa kabiri. Hano iki ni icyumba kibamo umwuka wera w'Imana nta kwiharira. Nzajya nkwirahira, nzajya nkwirahira, Yesu we nzajya nkwirahira. Rahira nzajya nkwirahira, Yesu we. Oh wangiriye neza nzajya nkuririmba, Yesu we nzajya nkwirahira. Umubyeyi w'imfubyi nzajya nkwirahira, Yesu we nzajya nkwirahira. Irahira nzajya nkwirahira, Yesu we nzajya. Wankuye mu byaha nzajya nkuririmba, ugaburira imfubyi nzajya nkuririmba, mubyeyi w'imfubyi nzajya nkuririmba, Yesu we nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira, Yesu we. Wankuye mu cyaro nzajya nkwirahira, untungiye i Kigali nzajya nkwirahira. Wangiriye neza nzajya nkwirahira, mucamanza utabera nzajya nkwirahira. Urengera abapfakazi nzajya nkwirahira, ukura ku cyavu nzajya nkwirahira, Yesu we nzajya nkwirahira. Haleluya. Utarobanura ku butoni tumwirahire, umubyeyi mwiza nawe tumwirahire. Usezeranya agasohoza nzamwirahira, wangiriye neza nzajya mwirahira. Urimba ijambo wavuze nkwirahire, Yesu we nzajya nkwirahira. No mu muco w'iwacu nzajya nkwirahira,
bashyiremo ikinimba nanjye nkwirahire, ukinyira akadiho kandi nkwirahire, Yesu we nzajya nkwirahira, nzajya nkwirahira, ugaburira abashonje nzajya nkwirahira, ukura ku cyombo nzajya nkwirahira, utunze abashomeri nzajya nkwirahira, wishyura imyenda nzajya nkwirahira, Yesu we nzajya nkwirahira. Amashi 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 amashi. Niba ntabaruza ntabaru ntabaye, ntuzansobeze mu mubabaro wanjye, ntabaru ntabaye, ntuzansobeze mu mubabaro mana yanjye, ntabaruza ntabaru ntabaye, ntuzansubize mu mubabaro wanjye, uzanaba ndashaka amashyi ariko uzansubize mu mubabaro, ayi uzabungiriye neza, ayo mashyi we uzabungiriye neza, urakabyara uzabungiriye neza, dore uyu mudiho uzabungiriye neza, amashina yawe uzabungiriye neza, ibuka rukundo uzabungiriye neza, niwibuka rafiki uzabungiriye neza, wibutse madamu uzabungiriye neza, wibutse Eric uzabungiriye neza, wibutse umushumba uzabungiriye neza, gusa abavuga butumwa uzabungiriye neza. Hallelujah. Amen. Muhagarare. Amen. Amen. Ndashaka haleluya nibura. Ndashaka haleluya. Amen. Zamura ndashaka ko tuzamura haleluya 3. 1 2 3. Haleluya. Nanone 3. Haleluya. Ndashaka cyane 3 nanone. Haleluya. Dukomere Imana amashyi. Twiyicarire. Yesu abaho umugisha. Mwumve nakandi. Vewiti yaje ukangumisha mu gakiza uzabungiriye neza. Inzu nziza yaje ukangumisha mu gakiza uzabungiriye neza. Uzabungiriye neza. Ninjya muri Amerika tukagendana agakiza kakangumamo nkicara muri Amerika uzabungiriye neza. Uzabungiriye neza. Amadolari niyaza nkayabika mu mufuka, shira kuri banke nkaguma mu gakiza uzabungiriye neza. Ayo mashyi urakoze Yesu. Uzabungiriye neza. Ndabona hari mwebwe mutabishaka, murumva mwifuza, murashaka yuko amadolari yazaza ugahita uyivaho ukagenda. Murashaka se ko inzu yazaza hakaza ishato cyangwa se bya etaje bigeretse ugahita ugenda. Ariko mana uzabungiriye neza. Uzabungiriye neza. Numera abana buruse uzabungiriye neza. Uzabungiriye neza. Mwayimye amashyi ndabihoreye. Uzabungiriye neza. Mana uzabungiriye neza. Uzabungiriye neza. Babwire nakandi. Yashyigikira amavuta yawe. Yashyigikire ma. Babwire nakandi kantu. Murahari. Nungirira imbabazi, ukangirira ubuntu, ukangirira ibambe, ukantabara. Genda nako ntacye, genda n'ubushumba, ungiriye imbabazi, ungiriye ibambe, ukampa agakiza, kandinda amahembe, kandinda abarozi, kandinda abapfumu, sinjye kuraguza, tukagendana, tukabana neza. Mana we uzabungiriye neza. Amashyi uzabungiriye neza. Karamengo uzabungiriye neza. Yesu wangu uzabungiriye neza. Ndagira ngo hano twiyambure umujinya, twiyambure n'ibituremerera,
twambare umwami Yesu, twereke isi yuko ari ubusa, twereke satani ko ari ubusa, twereke imibabaro ko ari ubusa, twereke intambara tumazemo iminsi ko ari ubusa. Turirimba izo kunesha, nzaririmbira iyo kunesha, haleluya, nzaririmbira iyo kunesha igorogota, amashi ayi, haleluya, nzaririmbira izo kunesha yo, nzaririmbira izo kunesha, haleluya, nzaririmbira izo kunesha igorogota, ayo mashi nzaririmbira izo kunesha igoro yo, nzaririmbira iyo kunesha mu bavuga butumwa, nzaririmbira iyo kunesha ngeze mu bashumba, nzaririmbira izo kunesha Kristo nyobora, nzaririmbira izo kunesha ngeze igorogota, mbira izo ayingwa ayo mashi, nzaririmbira haleluya igorogota, amina, haleluya. Muririmbe, ariko ngiye kubabaza ikibazo, mu bisopu se ko babyina? Yego rata, yego, mubikirize ntacyo bitwaye, mubikirize dukomere Imana amashi. Amen, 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 amen. Imana ni nziza, Imana ni nyacyubahiro. Usikomanye muri iri teraniro harimo abantu vuga Imana neza mama, vuga Imana neza, vuga Imana neza. Amasengesho nta gisirima agira, umuntu asirimuka bitewe nuko Imana yaje. Umuntu asirimuka bitewe nuko Imana yaje. Ruku wize theology nigindi dusirimuke muri Kristo Yesu. Mwabuze ngo amena. Imana irambwiye ngo hano harimo abantu bafite imibiri irimo kubahanda. Sinzi niba hano harimo abantu bigeze bababwa n'ibinyabwoya. Murabizi? Abo bantu barimo bafite rero bafite imibiri irimo kubahanda. Mbonye barabaroza umwuka w'ibinyabwoya n'umwuka w'intozi urimo kubarya. Muhaguruke rero abo bantu. Nabo ngabo gusa mvuze. Ayo mashi, haleluya, nzaririmbira karame Yesu we igorogo, ye nzaririmbira izo kunesha, haleluya, nzaririmbira izo kunesha igorigota. Ayo mashi, haleluya, nzaririmbira karame Yesu igorogo, nzaririmbira izo kunesha, ayo mashi we nzaririmbira izo kunesha ngeze igorogota, mbirizo kunesha jana baririmbye, nzaririmbira izo ngeze no mu bashumba. Ubutware mpabwa n'Imana Data, aba bantu bariwe n'imyuka y'ibinyabwoya, bakabaterereza abadayimoni baturutse mu binyabwoya, abandi bakabaterereza abadayimoni batewe n'intozi, abandi bakabatera amahembe mu migongo. Nanjye mpagaze mu butware mpabwa n'Uwiteka. Ikintu watuzaniye hano ni ukubohoza hanyuma ukatubohora. Twakiriye kubohoka guturuka ku Mana Data, dutwisiye imyuka y'abadayimoni. Bino binyabwoya ndabishwanyaguje, izi ntozi tuzisutsemo umuriro w'Imana, aya mahembe turayatwitse. Kandi aba bantu mbwiye ngo bahagarare, urakoze ko bahagaze ariko batsindishirije. Nimuzamure haleluya eshatu mwakire gukira. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Kubaje nyuma nitwa Kayitesi Emerance, nturukano ka Rugira Gikondo. Imana yo mu ijuru niduhana umugisha, niho nkorera umurimo w'Imana, n'ahandi Imana ishatse ko njyayo. Reka tuvuge ubwami bw'Imana mu ijambo ryayo. Dusome ijambo ry'Imana riri mu Bacamanza. Abacamanza niho tugiye gusoma ijambo, ibice 11. Turahera ku murongo wa mbere. Imana yacu nishimwe. Abacamanza igice 11 duhereye ku murongo wa mbere. Titire y'amagambo iravuga ngo Yefuta atoranyirizwa kuba umucamanza wabo. Ngo nuko Yefuta w'Umugerayadi yari umunyambaraga w'intwari,
kandi yari umwana wa Maraya, kandi Gileyadi niwe bamubyaranye. Ariko umugore wa Gileyadi amubyarira umuhungu. Abo bamaze gukura birukana Yefuta, baramwerurira bati nta mugabane ufite mu bya data, nuko kuko uri umwana w'undi mugore. Nuko Yefuta ahunga bene se, ahungira mu gihugu cy'Itobu, aturayo. Maze Yefuta ateranya abantu b'ingunguzi bakajya batera abandi. Dusimbuke kuri 7. Yefuta abwira abakuru b'i Gileyadi ati mbese simwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data? Ni iki gituma muza kunshaka ubu kuko mubabaye? Nuko abakuru b'i Gileyadi basubiza Yefuta bati igitumye tuguhindukiriye ubu ni ukugira ngo tujyane tubone kurwana n'Abamori. Nitumara gutsinda uzaba umutware wacu, utware abatuye i Gileyadi bose. Yefuta aramubaza ati nimunsubiza iwacu kurwana n'Abamori, Uwiteka akabangabiza, nzaba umutware wanyu koko? Baramusubiza bati Uwiteka abe umuhamya hagati yacu ni tudasohoza ibyo uvuze. Yefuta aherako ajyana na ba bakuru b'i Gileyadi, nuko abantu bamugira umugaba wabo n'umutware i Misipa. Niho Yefuta yavugiye ibyo yavuze byose imbere y'Uwiteka. Imana yacu niduhana umugisha. Aya niyo magambo Uwiteka yanshyize ku mutima, ntago ari make ariko sina menshi. Hanyuma aya magambo afite intego ivuga ngo kwishakira ingingo ikurengera, gushaka ingingo ikurengera. Umukobwa uraha akishakira ingingo imurengera, umusore uraha akishakira ingingo imurengera, umubyeyi akishakira ingingo imurengera. Dusomye uyu muhungu dusanze ngo yaravukaga ku mugore wari maraya. Bivuga ngo ubuzima tubayemo ntago igisobanuro kuba twaravutse habi ntago ari cyo cyatuma tutagera kure, ahubwo wishakiye ingingo ikurengera. Yefuta yavukaga kuri maraya, nta n'ijambo yari afite ahangaha, ndetse n'abakamugiriye neza baramwirukana, baramubwira ngo aha ni mu bya data ugomba kuhava, nta mashuri ufite ntago ugomba kubaho neza, nta kazi ugira ntago abana bawe baziga. Ariko muri aka kanya washatse ingingo ikurengera, wagera ku rwego Imana ishaka kugeraho. Ikibazo mbese wowe umeze nka Yefuta hanze aha bigenda bite? Ushaka ingingo ikurengera cyangwa ufite ibindi bintu urimo? Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Yefuta amaze kwirukana yaragiye ngo yiremera. Haleluya, ngo yiremera. Mbese wowe wiremera ibiki iyo umaze kwangwa? Imiryango ikwanze urema ibiki? Iyo ubuze amahirwe yo kwiga urema ibiki? Iyo ubuze amafaranga urema ibiki? Iyo wanzwe wa mukobwa we wiremera ibiki? Aho ni wishakira umusore wa nijoro. Mbese wa muhungu we iyo wirukanywe aho waruteze amahirwe urema ibiki? Aho nujya kwiba, aho nujya guteka umutwe. Ariko aka kanya reka tumere nka Yefuta. Haleluya, reka tumere nka Yefuta, twishakira ingingo iturengera. Yefuta ngo yaragiye yiremera abagabo b'ingunguzi, abagabo bazi urugamba, abakobwa bazi gusenga, abasore bazi gusenga. Aravuga ati nubwo iwacu nta kintu kibayo, nuhobwo kavukire yanjye ntacyo yamesha, ariko reka nishakira ingingo indengera. Imana ishimwe cyane. Naho nashatse mu rugo rudafite icyo rufite, ariko reka nishakira ingingo indengera. Iyo wishakiye ingingo ikurengera, hari aho ugera abantu batigeze batekereza ko wagera. Haleluya, Imana idufashe. Iyo wishakiye ingingo ikurengera, hari ibiceceka. Imana ishimwe. Haleluya. Yefuta ngo aragenda atitaye kuba mwirukanye, aragenda yiremera abarwanyi.
Imana ishimwe cyane, yiremera abarwanyi, aravuga ataharaho hari igihe nzakenerwa. Nawe aka kanya utari gukenerwa, wowe iremera amaboko, shaka ibihe, bana n'Imana neza, kiranukira Imana. Haleluya! Imana izakugeza aho yashatse kugera. Imana ishimwe cyane. Yefuta arangije, Imana yo mu ijuru nayo igire mu rugamba. Avuga ati umwana wanjye nubwo yajugunywe, mwana wanjye nubwo bamubwiye ko aha nta mugabane ahafite, ariko ngiye kumuremera ikizatuma bamukenera. Imana ishimwe, ngiye kuzashaka igituma bamukenera. Imana igihe yegeranya urugamba kugira ngo ugaragare nk'intwari muri urwo rugamba. Haleluya! Imana igitegura urugamba kugira ngo umuntu wayo ubutwari bwe bugaragare. Mbese urugamba rutaremwe, ninde wamenya ko wamenya kurwana? Mbese utashonje, ninde wamenya ko wasohoka mu nzara? Mbese utambaye ubusa, ninde wamenya ko wari bubibemo ntusambane? Mbese utahuye na ya makuba, ninde waguhagarika ahangaha? Imana idufashe cyane. Yefuta amaze kwiremera amaboko, arabihorera, aravuga ati ngewe Yefuta namaze kujugunywa, natawe, ariko haracyari Imana igitabara batawe, haracyari Imana igigirira neza abanzwe, haracyari Imana igisanga abantu mu ishyamba. Mbese mu ishyamba urimo uribaye mute? Imana idufashe. Dawidi mu ishyamba yishakiye ingingo imurengera ngo akajya acurangira Imana. Nta muntu wigeze amubwira ngo wowe kugira ngo uzatabarwe jya ucuranga. Nta n'uwamubwiye ngo wowe kugira ngo uzatabarwe intare n'iziza ujye uzishwanyaguza, kuko niyo ngingo yamujyanye hariya. Aravuga ngo intare zarazaga nkazishwanyaguza, amadubu yaza nkayashwanyaguza. Nta wundi muntu wamugiriye iyo nama, ni Dawidi wenyine. Mbese wowe mu gihe cyawe cyo kujugunywa, mu gihe cyo kwangwa, mu gihe cyo kuba nta gaciro, wiremeye iki? Uri gukora iki? Ni gute ushaka ingingo ikurengera? Ntago ari uko uzaza aha ngo uvuge, ntabwo twese tuzahagarara, ariko nunerekeza amaso hano haruguru, haleluya, uzaba uri mushaka ingingo ikurengera. Naho wagura umusuma, uzaba uri mushaka ingingo. Naho wagura itafari, uzaba uri mushaka ingingo. Naho wagaburira umukene umwe, uzaba ushaka ingingo. Yefuta nawe yishakira ingingo imurengera, kandi iyo ngingo yarakoze. Haleluya! Iyo ngingo yarakoze. Imana ishimwe cyane. Imana irakora, Imana igira neza. Nanjye uhagaze aha nishakiye ingingo indengera. Imiryango yanyanze, nashatse ingingo indengera. Abantu bantaye, nashatse ingingo indengera. Nafite icyerekezo, nashatse ingingo indengera. Ndavuga ngo kwa Mana niho honyine hasigaye uburuhukiro, kandi koko naraje ndabwakira. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Iri teraniro ririmo umugabo wanjye, ahaguruke abasuhuze. Haleluya! Haleluya! Natere haleluya abasuhuze. Amina. Imana ishimwe. Ndamwakiriye mu izina rya Yesu, kuko nanjye Yesu yanyakiriye hano. Haleluya! Imana ishimwe. Yefuta yishakira ingingo imurengera. Ubu niyi yaba ingingo. Haleluya! Niyi yaba ingingo yandengera. Imana ihabwe icyubahiro. Yefuta ashaka ingingo, arangije yiremera inteko y'uburwanyi. Arema inteko, nyamana nukatosa vura imevo newaze dola fodra shiwa ya zode bova nukata sibifo newase vodra. Ntukarema inteko y'amagambo, ntukarema inteko y'abangana, ntukarema inteko y'abarwanya abandi, ntukarema inteko y'ikibi. Abantu bakwanze jya ugenda urema inteko. Abantu bakwanze jya ugenda ubane n'Imana. Abantu bagusuzuguye jya wegera Imana. Imana igikuraho igisuzuguriro. Haleluya! Haleluya! Wowe tindana n'Imana. Abantu ntacyo baguha, abantu ntacyo bakumarira. Natindanye n'Imana kandi hindura amateka. Imana ishimwe cyane. Ngewe nahuye n'ibigeragezo byo kugira ibibazo byo kudahuza n'imiryango, yaba uwanjye yaba uwo nashatsemo. Iyo yose iranyanga, ariko ndashimira Yesu. Haleluya! Ujye ukora ibitangaza. Ubu bose
tubanye iki amahoro. Haleluya, Imana ishimwe. Wowe iyo washatse ingingo ikurengera ibyo wapfaga n'abantu, Imana iragenda ikagaragaza ukuri, hanyuma bari babanye nabi bakabana neza. Ndashimira Yesu ujya ukora ibitangaza. Maze Yefuta bamaze kumukenera ngo abarwanirire, arababaza ati kugira ngo tujyane. Haleluya, ujya wihagararaho mu gihe Imana yamaze guhindura ibintu. Ntugapfe kugenda nk'udafite ubwenge, ntugapfe kugenda, jya ureka agaciro kawe kazamuke. Haleluya, haleluya. Yefuta arababaza ati ariko se nitugenda aba bantu tukabanesha harya bizagenda bite? Simwe mwanyirukanye, simwe mwanyanze, simwe mwansuzuguye, simwe mwabonaga ko ntacyo nashobora, simwe mwambwiraga ko nta mugabane neze, ntago ari mwe mwambwiraga ko ntaziga, ntago ari mwe mwambwiraga ko ntazabyara, none nimbyara bizagenda bite? None nicara mu biro bizagenda bite? Yefuta nawe arababaza. Jya ubaza, ntugapfe kugenda nk'udafite ubwenge. Jambo bamaze kutubwira byatubwiye kuyoboza Imana inzira. Yefuta nawe yabishyize ku Mana, aravuga ati Uwiteka nanshoboza akangabiza abamo, muzabigenza gute? Ko ari mwe mwanyirukanye bizagenda bite? Haleluya, ko ari mwe mwanyanze, ko ari mwe mwambwiye ko nta cyiza nkwiriye, ariko nabangabiza bizagenda bite? Imana ishimwe. Mubakoresha amasezerano. Nta mpamvu kuba Imana hari aho yadukuye twababaye kurangiza tukabitesha agaciro, tukajya tugenda nkaho nta gaciro bifite. Kandi ibi bintu biravuna, ibi bintu biravuna. Yefuta yaravunitse, ntago yagombaga kwishorera nk'udafite ubwenge. Arababaza ati bizagenda bite? Baramubwira bati Imana niyo dutanze wiki umugabo, ibi bintu nibiba aba bantu tukabanesha, uzaba umugabo wacu, uzaba umutware wacu, uzaba wowe shaka ingingo ikurengera, ibyo Imana izakugira byo birahari. Ntago imirimo yashize, abahanuzi baracyavuka, abavuga butumwa baracyavuka, abayobozi baracyavuka. Wowe shaka ingingo ikurengera, naho umurimo wo uzakomeza. Haleluya, haleluya, haleluya. He wazodebo, shaka ingingo ikurengera mu muryango wawe, shaka ingingo aho wavutse ishake, aho utuye shaka ingingo. Reka dushake ingingo, mu gihe cyo kwemererwamo tuzemerwa. Imana idufashe cyane. Ntago ari byiza gushakisha wowe kuba wakiyemeza abantu. Oya, wikiyemeza abantu. Imirimo y'Imana niyo yemeza abantu. Nigeze nkodesha mu nzu y'umugabo umwe uririmba hano mu Manda. Turamugora we, turamugora bifatika, ariko ndashimira Yesu. Mu nyuma y'inzu yayo ngayo tutashoboraga, Yesu atwishyuririye menshi mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Haleluya, mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Wowe iyo washatse ingingo ikurengera, Yesu araza akigaragaza. Kandi iyo waremye inteko, Yesu araza akagushyigikira, akakuremera amaboko yo kukurwanirira. Imana yacu nishimwe. Yefuta yabaye umugabo w'imbaraga, nawe nkwifurije kuba umugabo w'imbaraga. Nubwo uri umukobwa, umukobwa w'imbaraga. Nubwo uri umubyeyi, umubyeyi w'imbaraga. Imana ishimwe. Kandi wishakira ingingo ikurengera. Iyo ugenda nta ngingo ikurengera, hari aho ugera hari bariyeri ukaba utaharenga. Ariko iyo hari ahantu handitse ingingo, haleluya, mu gitabo cy'urwibutso bagasoma bati kuri sejemu izina rya runaka byagenze bitya, baramubwira ati tambuka, tambuka. Abo abandi bagabo bari kugwa, wowe barakubwira ngo tambuka. Abo abandi bagore baguye, wowe uratambuka. Haleluya, kuko uba ufite ingingo ikurengera. Mbese muri gushaka ingingo ibarengera? Kwicara aha ni kimwe, no gushaka ingingo ni ikindi. Siko bimeze? Waje ni kimwe, Imana ibiguhere n'umugisha. Ariko no gushaka ingingo ikurengera ni ikindi. Bivuga ngo kuzaho umugisha wo kuzura ufite. Ariko nudashaka ingingo, nutandikisha, hari bariyeri utatambuka, kuko waraza gukamera nk'ababura baje. Imana idufashe cyane. Wowe waje aha, jya ushaka n'ahantu wandikisha. Nibavuga amashyi yakome.
siko hari umuntu wanga no gukoma amashyi, siko hari umuntu ikintu cyose ukabona ameze atya gusa n'uburakari, ariko nawe mujye mugeraho mu mugarukire. Siko bimeze, kuko nabaye mu iteraniro nanjye ibyo byose hakaba igihe ntabishobora kubera umubabaro, kubera agahinda kanyishe. Ngewe nahoranaga umubabaro mwinshi, nahoranaga intimba ku bwa byinshi nahuye nabyo, ariko ndashimira Yesu. Haleluya, ndashimira Yesu. Najyaga nzaha sejemu, ndibuka hari amasengesho mama Queen yigeze atangiza ya 21, nayabayemo mfite umubabaro, ntago natekerezaga ko nagera. Ababibabarira bazasarura baseka bishimye. Haleluya, nimwemere mubibe muri, kandi umuntu iyo ari kubiba ntago ajyana imbuto y'ikijonjori, hoya ajya mu mbuto agatoranyamo igishyimbo cyiza kidafite inenge. Niba uje guha Imana wireba bya bindi bipfuye, reba ikidafite inenge, tamba igitambo kizima, igitambo kidafite inenge. Uwiteka nawe akureba kwishimire. Haleluya, Imana ihimbazwe. Nigeze nca kuri eteri hariya, abana barabyina, ati umugore wambaye igitenge n'ibikweto by'ibifi, nari nambaye ibisabo by'abagabo, ariko Yesu uzi kurinda. Haleluya, Yesu azi kurinda, Yesu arakora. Kubaho gutyo ntujye kwiba, kubaho gutyo ntusambane, kubaho gutyo ntiwibe, ayiwe ni imbaraga z'Imana. Iyo nayo ni ingingo yakurengera. Haleluya, ni ingingo yakurengera. Shaka ingingo ikurengera, wikifata uko wishakiye. Aha turi ni imbere y'Imana, kandi ireba ku kintu cyose. Imana ireba ku kintu cyose, ntago ireba kimwe ntireba iki, ireba byose, uko waje nuko witwaye. Imana idufashe cyane. Hanyuma Yefuta yashatse ingingo imurengera, yiremera amaboko. Mbese wowe waje aha uri kurema amaboko gute? Uri gushaka ingingo ikurengera gute? Aho nturi kuza kandi n'ubundi ugikorana bya bindi byose. Yesu aratabara, niryo tangazo nakubwira. Muririmbyi yaravuze ngo nubwo utazi gushyomoka kuko utari umuhanga, ngo hamya gusa ko wamenye ko Yesu ababarira. Icyo ni gihagije. Nushaka ubudahanura n'ububwiriza, hamya gusa ko Yesu ababarira, ngo kandi ujye ubwira abandi bose ibyo yagukoreye. Ntago tuzigera duhisha amashimwe y'Imana. Haleluya, ntituzahisha amashimwe y'Imana kuko dufite iby'imbaraga Imana yakoze. Ngewe narababaye ku rwego najyaga njya mu ishyamba saa 8 z'ijoro, abagabo baraha bapfa kubishobora, akabyuka mu buriri akagenda, ni bake. Kandi nagendaga uriya mugabo nsize aryamye. Ushobora kunyagirwa uwo muri kumwe atarimo kunyagirwa, icyo muracyemera? Ushobora kunyagirwa we rwose akazuba kagasusuruko kari kumuvira, ariko nubona bimeze bityo, shaka ingingo ikurengera. Haleluya, nkabyuka nkagenda, nkavuga nisinzirire nyine, umuruho n'uwanjye. Imana idufashe cyane. Munsi umwe ndagenda, abagabo b'ibigoryi bambonye ninjiramo, bangenda isataburenge, barankurikira, ariko njye sinabimenya. Buriya umubabaro wagukoresha byinshi. Imana ishimwa cyane. Yesu nawe yaba ataradutabara, hari ibintu ajya acecekesha, hari ibyo ajya ashyira hasi. Haleluya, hari ibyo aca amaguru, hari ibyo aca amababa kugira ngo tutavuza induru. Maze kugera munsi y'igiti kimwe, nibwiraga ko ngiye gusenga, numva ijwi rimbwiye ngo urira igiti vuba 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 vuba. Nanjye nahise nurira, ntazuba yaje. Ngeze hejuru, sinzi uko narebye hasi, mbona umugabo urimo kunshakisha nkaho dufitanye gahunda. Ariko Yesu nakora. Haleluya, Yesu arakora. Naho yaba ataragukiza icyago cyawe, hari ibintu aba yicaje. Haleluya, naho yaba ataraguhinza aba yishyuye, aba yishyuye ukwezi. Now azerebotai, yes afodrai, Uwiteka arakora. Haleluya. Ngeze mu kirere murebye uburyo arimo nshakisha kuraho ibiti, ndavuga nti Imana, iki kigeragezo kiraruta icyanzanye, mbabarira.
iki kiraruta icyanzanye, mbabarira untabara. Ibigeragezo birarutana, kuko nabwiye Imana ngo Mana, uyu muntu ubu ngubu ndagenda mbwira uyu mugabo ko nta gahunda twari dufitanye abyemere, kandi mubyutse iruhande mwagenda, ntari buvuge ngo twari twabipanze. Mbwira Imana ngo nubikora ntabyo nzamubwira, umenye ko nazabivuga. Ariko ndashimira Yesu, haleluya. Ujye uca amababi ibintu bitwirukaho naho yaba ataradutabara, haleluya haleluya, akagira ibintu yicaza ubwoko bwe bukaba amahoro. Imana ishimwe. Naho yaba ataraduha biriya byose, hari amahoro aduha atari nk'ay'ab'isi batanga. Ayo ngayo udafite umubyeyi urayagira, udafite umugabo urayagira, warize ntubona akazi urayagira. Ayo mahoro ni Yesu yatanga. Imana ishimwe. Kandi utayataye nta wayagukuraho. Wabonye amahoro wata, inshuti yawe igukurikiye nibe yayatoragura, n'ayawe n'ayawe bwite, ntawayagabira undi. Niwayagabira umugore ukunda, umugabo ukunda niwayamuha, ni amahoro Kristo aba yakwihereye. Imana ishimwe cyane. Ndangije mbwira Yesu, ni Yesu nindenze iki gikombe, uyu mugabo agende, nimba amahoro nzagushima. Kandi numvaga icyo ari cyo kigeragezo gihatse ibindi byose nari nikoreye. Kandi wumva ikigeragezo cyari kimbyukije saa 8, kiroroshye kikakujyana umugabo aryamye, ntunamubwira uti basi wamperekeje, ukanagenda areba. Nagiye areba, habe no kumbuza, kuko yabonaga nyine umusonga wanjye nyine nta kundi yabigenza. Ngenda areba aryamye. Ariko ndashimira Yesu, hari ibyo yaciye amababa, haleluya, hari ibyo yaciye amababa. Imana ishimwe. Rata nawe itaragutabara, ayibaye igejeje ikora wayishima. Imana ishimwa cyane. Naho waba utarasoza amashuri, awigejeje wayishime. Nta by'imbaraga yakoze. Imana ishimwa cyane, yadukoreye iby'imbaraga. Hari uwambaza tugubu yishima wabonye iki, tukaba tuba mu 100. Ubwo koko mvugire Yesu nabi, haleluya. Imana ishimwe. Nakabura amashimwe ngewe nyifite umunwa uvuga, hoya nakabura amashimwe umunwa wanjye ugikora. Imana ishimwe. Nakabura amashyi kandi nyifite ibiganza, haleluya. Imana yacu nihimbazwe. Ndashimira Yesu ukora ibyo mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Njya mbibwira umugabo wanjye, arabizi, si ukumusebya. Hari igihe Satani avuga ati ririba ndarifunze, ntimuzarinyweraho. Yesu akavuga ati mu gihe mukiririho reka mfukura andi mariba y'ibanga, haleluya. Agafukura y'ibanga dayimoni atapfa kumenya. Imana ishimwe cyane. Ayo amariba dayimoni atamenya, uyanyweraho gake gake. Abantu bakajya bavuga ati kwa akiri wa wundi, kwa akazi katahindutse, kwa nta na kimwe bungutse, ko uyu mugore adakora. Ni iki cyateye ibi? Ariko Yesu, haleluya, ajya dufukurira amariba y'ibanga. Amariba y'ibanga nta mubi wayatoba, abwirwe n'icyaho ari, ntabyo yamenya, ayabazwi na Kristo. Haleluya haleluya. Rata Yesu nafukura amariba, haleluya. Sindabona nambaye kuri moto, sindabona abana bishyuye ishuri kuri moto, sindabona twishyuye inzu kuri moto, haleluya. Imana ishimwe. Ariko Yesu afite amariba y'ibanga, namwe kandi ndayabifurije. Imana ishimwe cyane. Mbifurije amariba y'ibanga atatobwa n'umurozi. Uwakwanze ntayatobe, uvuga ngo azapfe ntacyo agezeho, akabona ubuzima burakomeje, haleluya haleluya. Ayo mariba namwe abagereho mu izina rya Yesu. Intego ni ukugira ingingo ikurengera, kandi tugiye guhaguruka dusenga, dusaba Imana umutima wo gushaka ingingo iturengera, sibyo? Muhaguruke. Hari abazifite nyine bajya bakora, ariko kandi reka turusheho. Imana yacu nihimbazwe. Uri umubyeyi mwiza twabonye,
uri umunetoze bovaya ameni, uri umunyembaraga Kristo. Twakuvuga bwakira bugacya, umwe yavaho undi akajyaho. Iby'imbaraga zawe ntitwabirondora, iby'amaboko yawe ntitwabirondora, ariko hari iby'imbaraga wakoze. Ubwoko bwawe buri imbere yawe, mbasabiye kugira umutima wo gushaka ingingo yabarengera. Abandi bari kurira, iyo ngingo ikabarengera. Abandi bana bananiranye, iyo ngingo ikabarengera, ababo bakaba bazima. Izindi ngo ziri gusenyuka, izabo zikaba nzima kubw'ingingo yabarengeye. Iyo ngingo ndayibasabiye, kandi mbasabiye umutima wo kugukorera ntacyo barebyeho, kuko namenye neza ko imirimo y'abera izibukwa imbere y'Imana Data, izibukwa kandi tukiri mu isi izibukwa. Haleluya, haleluya. Nsabiye ubwoko bwawe gukora imirimo izaca mu ruganda ntishye, ahubwo ikabahesha agaciro, kuko uri Imana ibishoboye. Urakoze, tugukomeye amashyi wowe wera, mu izina rya Yesu niho tubisabye twizeye, amen.